bishaka Green Party banyakubahwa bakandidepite bishaka Green Party bwana munyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge ndagira ngo muri aka kanya sabe umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge adusuhuze kandi anaduhe nikazi murakoze nkuko mubivuze abagabo umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Gahanga muri aka kanya rero twari tuzi ko muza gukorera kino gikorwa cyo kwiyamamaza hano mu murenge wa Gahanga icyo navuga no kubaha ikaze mubwe neza kandi tubabwiye ko hano nkuko twabimenye n'ubundi nta kibazo turahari kugira ngo gahunda zose zize kugenda neza murakoze cyane amashyi ndagira ngo mere ko mereke n'abashyitsi dufite aha ngaha kugira ngo tutangire igikorwa twibwiranye reka nsabe umunyamabanga mpuzabikorwa w'ishyaka Green Party madamu Aime ahaguruke nsabe umunyamabanga mukuru w'ishyaka Green Party Bwana Ntezimana Jean Claude ahaguruke nsabe madamu vice perezida wa mbere Karine Maombi ahaguruke bazamura ibiganza badusuhuze Green Party arakoze cyane reka nsabe umuyobozi w'ishyaka Green Party Dr. Frank Habineza abamwibuka akaba yari nawe mukandida w'ishyaka Green Party mu matora y'ubushyitsi Green Party oye murakoze cyane Umeze mute. Ni fresh. Ibintu ni fresh. Ni okay. Ayayayayaya. Murasa neza byataye. Tipo. Babarambira byose tubanze dukore rya rushanwa ryanjye nawe. Ah, ariko se igihe watsindiwe nanone. Wano ndashaka none gutsindira hano iwacu. Hano ni iwacu ariko. Ni ukugerageza amahirwe. Noneho, oya, njye ndashaka kubanza gutsindira aha ngaha. Eh. Irushanwa riteye gute rero? Eh. Urabona ko hariya hari intebe twazibaze ntabwo turamenya uko zingana. Urashaka ndashaka ko abagushyigikiye aha ngaha imbere nje nawe. Sibyo? Uzuza ziriya ntebe cyangwa se nge nkabuzuza abashyigikiye aho kugira ngo badukurikirane bahagaze ndashaka yuko byibura tubona ziriya ntebe zibanje kuzura bivuze ngo uhaye ikaze abantu bose bifuza kwicara imyanya irahari baze bicare bumve imigabo n'imigambi ya Green Party aha noneho rero ngaho banza amarushanwa urayaretse oya banza utangire ntangire iki hano uko mutureba turi babiri hari kiboke wariye nanjye kigufuri wanyongaga sibyo gifunguza ahubwo oya gifunguza ati ntabwo kiraza noneho nabo hakurya muratwumva noneho turashaka ndashaka ngiye kugura turebe uwuzuza ziriya ntebe bwa mbere noneho ngiye kuguha uburenganzira bari wowe turebe abasigike kiboke ni bande amaboko hejuru kwanza sina na pamanetse nako niyivugire abashyigikiye mu bikize wowe amfasha abagushyigikiye ni bo ushaka ehe oya bo barahari nabo bose nabo bose nako nabavuna binyereke rero nako nabavuna binyereke bikwereke wagize ubwoba njyewe hari uduhetse abanyagasani amaboko hejuru abamanya ariko oya nakubwiye ngo nimba abanyagasani mwongere mumanike turebe mumanike uriya mwanya iriya myanya ziriya ntebe mubona hariya neza abanyagasani
Niza wanyagasani, reka tulebe. Batambuke? Ne, baba hibji icharo. Nanja manje fitonje kubichaza. Ah, oya, banza wichaza wawe. Oya. Wavuza wanyagasani, niwe na hayu urenga. Bajie kubjina. Bajie kubjina. Bajie kubjina? Eh. Okay. Nama huko nama wa mkile wakuruke. No, ne huko. Namaze uzutana bicara shakaga kumenya bonye kirya gihanze cyose kwa nabati bu eh hanyuma abati gufuri bari abagufuri we abati gufuri abana abagufuri mwicare mugubwe neza ibyo byicaro ni ibyanyu sibyo abanyagasani bwo bagiye kubyina ariko natwe none tugiye kubyina tubereka yuko aho babyigiye batadusize inyuma tutandusha ikibuno se ndakurusha kubyina ayo wa muntu uyu so yimwiri makunyiteza nyewe alala okay none ho reka mwere eh tubareka ngaha oya ba bararimwe okay none ho eh sumbwiye kundusha iki ikibuno tujye kumbere kubyina tujye kwanza kubizunguza eh ariko ukunda kunzanira amarushanwa yoroshye yoroshye niwe wabizanye tugiye kukizunguza subira inyuma gatoya ugiye ubwo kukizunguza ugiye kukazunguza nta kibazo winsunika ariko mbanze nigiraho nkurebe agiye kukazunguza uko akazunguza mukoma amashyi uko nkizunguza mukoma amashyi sibyo dije mukubitiremo akazunguza ni wowe ubanza eh ari ni wowe ukizunguza okay kundi nacho ah amashi se amashi amashi ko mu gufata eh nguretse mwebwe mukuma kumwe eh aba na bawe mumwereke amashi eh kibuno cyaje gikena amashi menshi di angahe ri gishinzwe nabira he wagiye eh ne kwa ariko sino bisaba kurepetas yeah bisaba mwana kwagiye mukagara kwemeza atebe nigeze gusaka uwuze kusaka ushaka igihugu mu bisaho none ndabahe none tugiye mu yandi marushanwa aha aya urakoze Green Party oye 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 Green Party oye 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 mukanya se ko nabona ngo musubiza bakibonke neza nje kukimutansubiza Green Party oye oye Green Party oye oye murakoze cyane abantu rero batazi impamvu tugira gutya nagira ngo mbibabwire twebwe dusuzanya gutya iki kimenyetso kivuga ngo igihe kirageze cya demokarasi twebwe rero nk'uko mutubona hano turi Green Party kwaje kwiyamamariza muri uno murenge wa Gahanga kwaje kubabwira imigabo n'imigambi yacu kugira ngo muyumve ko ni myizi bafitiye akamaro kugira ngo muzadutore kuri uriya munsi ku itariki 3 z'ukwakenda tubakeneye amajwi rero niyo mpamvu mutubona ahangaha kandi twabazaniye byinshi byiza mudutize amatwi yacu mubyumve noneho natwe muzadutore Jewe rero bari mbere ndashaka kubabwira kubijyanye n'imiyoborere myiza. Imiyoborere myiza ishaka ryacu rifite gahunda yuko hagomba kubaho ibiganiro hagati y'abayobozi n'abaturage. Ko bigaragara ko hari aho abayobozi bamanuriye ibitekerezo cyangwa se imishinga
bakayitura ku baturage batabizi. Ibyo rero nka Green Party nimudutora tuzatora itegeko rishyiraho ibyo biganiro byo kugishwa inama, abayobozi bamanuke bagisha inama abaturage, umuturage aguha igitekerezo cye ukizamure mu bagukuriye noneho gifatirwe icyemezo. Natwe rero nimudutora kuko tuzagenda ngo twicare mu nteko, tuzababera abayobozi beza, tubabere intumwa nziza, tubabere abadepite beza, tujye tumanuka tuze tuganire, mutubwire ibibazo bibagoye, tugende tubigeze mu nteko tubiganireho na bagenzi bacu tuzaba turi kumwe mu nteko noneho tubikemure. Ikindi nagira ngo mvuge ku miyoborere myiza, abayobozi b'utugari baravunika. Twebwe mu migambi yacu dufite gahunda y'uko nitugera mu nteko tuzatora itegeko ribaha ubushobozi bakabasha kuzajya bakora akazi kabo neza, bakazenguruka imidugudu yose, kuko birabavuna barabikora ariko baravunika. Kubera ko iyo urebye usanga mu karere abayobozi bose b'akarere bafite imodoka bagendamo, ab'imirenge bafite imodoka, gitifu w'umurenge afite imodoka, ariko gitifu w'akagari nta modoka agira. Ariko iyo modoka ishobora no kutaboneka hakaboneka moto. Ibyo rero tuzabikora ku buryo uwo muyobozi nawe agira uburyo bwiza bumufasha kugira ngo akazi ke gakorwe neza. Aho! Green Party, oye! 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 Ku kijyanye n'imibereho myiza rero nabwo nagira ngo nyigarukeho, kuko dufite imigabo n'imigambi myinshi, ntabwo mbivuga byose, hari bagenzi banjye bandi bari bivuga, ariko ku mibereho myiza nabwo tubafitiye ibyiza tuzabagezaho. Ishyaka Green Party rireba rigasanga muri mitiweli harimo ikibazo gikomeye gikomereye Abanyarwanda, abaturage. Uraba ufite umuryango w'abantu 10 cyangwa 5 bakavuga ngo bose ugomba kubishyurira kugira ngo babashe kwivuza, kandi yenda nta bushobozi ufite, ufite ubushobozi bw'abantu 2. Twebwe rero Green Party tuzashyiraho itegeko riha umuturage kwishyurira mituweli y'abantu afite ubushobozi. Niba wishyuriye 2 bifuze, usigare ushakisha amafaranga yo kwishyurira abandi, hatabayeho kubasubiza inyuma ngo ubanza wishyurire bose umuryango wose. Icyo tuzagikemura nitugera mu nteko. Twebwe icyo tubasaba ni amajwi. Majwi yanyu turayakeneye, ibyo tuzagerayo tubivuge, iryo tegeko turitore, turabibemereye. Ikindi kuri mituweli, abana batarageza imyaka 5 bararwaragurika cyane, abana bakivuka. Muri gahunda yacu rero twumva umwana ukivuka yakwishyurirwa mituweli ari uko yujuje umwaka umwe, aho kugira ngo bibe amezi 3, numva ari 3 niba atari 2. Twere tuzashyiraho umwaka wose umwana w'uruhinja ukivuka yishyurirwe mituweli ari uko amaze umwaka. Iyo gahunda ntabwo ari nziza babyeyi, nabyiza muzadutorere, tuzabikora, tuzabivugira kugira ngo iyo gahunda ishyirwe mu bikorwa. Ikindi navugaho, iyo afite imibereho myiza agomba no kugira aho kuba. Nuno murenge wa Gahanga imyubakire ni ikibazo, umuntu ari afite 5,000,000 ntazamura inzu, bakavuga ngo hariya ngo ugomba kubaka kadasitere cyangwa etaje kandi udafite ubushobozi. Twebwe rero nk'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, tuzabavuganira mu nteko ku buryo wa muturage yubaka inzu ihwanye n'ubushobozi afite, ariko ikaba yubakishije ibintu bikomeye ku buryo ya nzu iba ifite igihe kirekire. Hari uburyo ushobora kubakisha amatafari ya rukarakara, ariko yubatse yakoze mu buryo burambye, ushobora no kuyafata ukayabumba mu gitaka gikomeye cyiza, ugashyiramo ibyatsi byinshi, iyo rukarakara ibikomeye cyane kurusha na biriya badukangurira kubakisha. Ibyo rero tuzabavugira ibyo byemerwe, mujye mubasha kubyubakisha inzu zanyu. Bose mudutore, tubasabye amajwi, ibyo bintu tuzabikora. Muzatore Green Party, icyo kintu tuzagikemura. Imyubakire ni ikibazo gihangayikishije umuntu wese hano muri kano karere. Rero nimugera mu cyumba cy'itora muzareba ku rupapuro rw'itora hazaba hariho amashyaka menshi n'abarabiyamaza ku giti cyabo, ariko muzarebe iriya nyoni
inyoni mureba hano kuri idarapo ryacu bayita kagoma. Inyoni muzayitereho igikumu, muzamutoye Green Party. Inyoni yitwa ikizu, ni inyoni ireba kure, ni inyoni ishishoza. Natwe rero tureberera abanyarwanda, tukabareberera kure kugira ngo turebe ko ibibazo bafite bikemuka. Nimudutora rero muzaba mutoye neza, kandi muzamutoye urumuri n'igisubizo cy'abanyarwanda. Murakoze. Avuze ne? Arakoze kandi depite madamu Aime. Ndagira ngo dusabe abashyushyarugamba bacu bagaruke biteguye neza, asigaye dukomeze izindi gahunda. Ndagira ngo icyiciro cya kabiri tugezemo, ndagira ngo nanjye mbagezeho imwe mu migabo n'imigambi y'ishyaka Green Party. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Theo, ndi umukandida depite, nkaba ndi n'umunyamabanga ushinzwe itumanaho n'itangazamakuru mu ishyaka Green Party. Ndavuga ku bijyanye na politiki y'ubukungu, mpereye ku musoro. Ishyaka Green Party twasanze umusoro ari ikibazo mu Rwanda gishobora kudindiza n'iterambere kubikorera ku giti cyabo. Iyo uko bimeze uku, iyo urebye umusoro, abanyarwanda benshi babangamiwe n'umusoro. Twahera nko usanga umucuruzi asora imisoro itandukanye: umusoro w'umutekano, umusoro wa parikingi, kevisesi murayireba, umusoro wo mu muhanda, umusoro w'ubwikorezi, ndetse hakaza n'imisoro y'ubutaka, ibibanza, n'imisoro itandukanye ku buryo utabasha kuyirondora. Rero tuzaharanira ko hajyaho umusoro umwe, uwo musoro ukaba uzabuvunjira imisoro yose, bityo noneho n'abikorera bakaba bashobora kugira ubuhumekero cyangwa ubwisanzure mu gukora business yabo. Ku bijyanye n'umusoro kandi tuzashyiraho mekanizme cyangwa uburyo buhuza umusoresha n'umusoreshwa, ni ukuvuga ngo ni Rwanda Revenue Authority ndetse n'umusoresha ari we mucuruzi, kugira ngo igihe habayemo impaka hakorwe uburyo bw'ubukemurampaka. Kuko iyo umucuruzi arenganyije ku musoro, nta hantu abona ajuririra. Niyo mpamvu tuzashyiraho itegeko rishyiraho urwego rw'ubukemurampaka ku bijyanye n'umusoro. Tukiri aho kandi ku bucuruzi, abantu benshi baribaza ngo ese ni mukura y'imisoro igihugu kizatera imbere gute? Tuzateza imbere gahunda cyangwa politike yo kugwiza abasoreshwa. Ni ukuvuga ngo mu kugwiza abasoreshwa benshi, ni uko tuzakuriraho imisoro ba rwiyemezamirimo batoya bagitangira ibikorwa byabo, abafite igishoro cyo guhera munsi y'ibihumbi 500 kuzamura kugeza kuri miliyoni 5, bakazajya bahabwa igihe cy'amahirwe angana n'imyaka 3 badasora. Aho! Oye, oye, oye!
icyo gihe rero bariya ba rwiyemezamirimo batoya nibakurirwa iyo misoro bagakoresha ayo mahirwe yabo igihugu kizagira abasoreshwa benshi noneho imisoro yiyongera tuzaharanira yuko itegeko ry'ubutaka rihindurwa iyo urebye ku masezerano y'ubutaka usanga nyir'ubutaka ari gukodesha leta noneho leta akaba ariyo mukodesha tuzasaba rero ko ririya tegeko rihinduka ahubwo leta aba ariyo iba umukodeshwa umuturage nyir'ubutaka ariwe uba ukodesha ibyo byose bizatuma nyir'ubutaka ariwe muturage agira ubwisanzure ku butaka bwe iyo urebye no kuri ririya tegeko ry'ubutaka kandi usanga hari aho bamwe bafite imyaka 25 abandi bakaba bafite indi myaka iri muri hejuru ya 50 kibaza ngo ese nyuma y'iyo myaka amasezerano arangiye ubutaka buzasigara mu maboko yanjye iri tegeko rero tugeze mu nteko tuzarahanira yuko iri tegeko rihinduka hakabaho amasezerano arambye y'ubutaka ubutaka bukaguma mu maboko y'abaturage dufite programme ndende ku bijyanye no kwihangira imirimo tuzaharanira yuko mu Rwanda ubushomeri bucika tuzakora ubuvugizi muri manifesto yacu ishaka Green Party tuzaharanira yuko hajyaye ikigo gishinzwe guhuza abafite akazi n'abagatanga Rwanda Employment Body icyo kigo kikazajya gifasha abashomeri kubakorera ubuvugizi tuzaharanira yuko kandi mu itangwa ry'akazi haba umucyo ibyo byose nabyo nihaba umucyo hakavanwamo ruswa n'ikene wabo bizatuma akazi kaboneka ku bashomeri tuzaharanira yuko kandi uburambe bwakwa abantu babasaba akazi aho bavuga ngo uburambe bw'imyaka 5 ngo uburambe bw'imyaka 3 iyo ngingo ihinduka ahubwo buri wese akahabwa amahirwe yo kubona akazi rero ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 nimudutora ndagira ngo bagenzi banjye barambure tuberekaho muzatora kuri iyi tariki 3 z'ukwezi kwa 9 niho tuzatora abadepite gutora kuri inyoni yitwa ikizu bivuga kureba kure uzaba ushyigikiye biriya bitekerezo byacu uzaba ukoreye abanyarwanda bose ubuvugizi bw'uko ari amategeko y'imisoro ndetse na ziriya gahunda zose zo guhanga utuzi zigerwaho gutuma Green Party ni ukwiyorohereza wowe ubwawe akaba ari nkawe uhagaze mu nteko ishinga amategeko Green Party oye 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 Green Party oye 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 murakoze cyane ndagira ngo DJ atuzamurire umusika n'aba basore bazi kugorora imbavu turatandukanye Haleluya Yesu shimwe cyane amaboko hejuru tugiye kwiga ku ijambo rivuga umutwe w'amagambo uravuga ngo bindimo Haleluya amen na bene data Haleluya bindimo kubw'Imana yakunza bari ntabwo ari kubw'Imana Eric ntabwo ari kubw'Imana Jean Bosco ni kubw'Imana yakunze abari mu isi cyatumye itanga umwana wayo ntabwo ari umwana uhiye umwana wayo w'ikimege haleluya kugira ngo umwiza wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo murimo murafashwa ariko murimo murafashwa ndumva nanjye amavuta agipotora ngezemo haleluya reka rero habaye hari umuntu wumva yakiriye agakiza yatambuka imbere nkamusengera nkamusiga amavuta
na muntu umba akijijwe atambuka imbere za musengere oya mwizina rya Yesu icyo kintu kirimo kukongora cy'ubwoba vuga ngo mwizina rya Yesu reka ngende bansengere tambuka imbere tugusengere tambuka imbere eh aya yabeganga ko inzoga zakwishe baguhe mikoro use hano ngwino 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 mu mashidi arakijijwe rwose aya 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 mana ninziza mana ninziza mu muhamashi mpaka ageze hano eh uhisemo neza rwose uhisemo neza aya aya kanyangane mu muhamashi nabona aya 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 nisiro twiringe aya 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 bina tugusengere ngwino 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 Tukamara. Ugiye gukizwa wumvishije ufashijwe amavi hasi amavi hasi niko urumva ugiye gukizwa ngaho pfukama pfukama hano pfukama bene data rero reka turambure ibiganza tumerekeza uyu mwene data tumusengere ibiganza byanyu hano ariko ibiganza byanyu Ariko abakirisito we. Ariko atare. Oh, shikara papa bay chicken. Oh, muriro. Twika. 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 Fire. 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 Umuriro. Umuriro. Oh. Mana, urakoze kuwigaragaje. Nibiki bikurimo soka soka nibiki bikurimo niki muntu baramusengera akita ba telefone alo mbere soko mbere ni patia aya genda irahari ego byaba ari byiza cyane we byaba ari ariko se ko bari barimo kusengera byibura mu ngongo baretse bakubanza bakansengera reka nza Wageze muri green cyangwa green murimo agira ingufu ariko
kuri kuri telefone numvishije uvuga ngo sinze bari bakwama nabahe abo ni abakunzi ba Grene kandi nanjye bazi ko nyakunda barihe ubu tuvugana ahubwo bahageze bo bamamaga bari mu byicaro ukaba tukaba turi hano ahubwo tunyaruke tujye ku yewe we Grene yaje Grene irahari Grene yaje inde ahubwo mutariyo tugende kandi ni sangu mbeshi Tuzongera twishimye cyane kuba turi kumwe namwe uyu munsi duherukana umwaka ushize hano n'ubundi kandi icyo gihe twaje tubasaba amajwi n'ubundi yo kuba mwatugira icyizere bya byayobora Repubulika y'u Rwanda ntabwo byakunze ariko abadutoye bose turabashimira cyane mwarakoze cyane turabizi ko twabonye amajwi menshi cyane muri Kicukiro kandi byatwongeye imbaraga biduha n'icyizere yuko no kuri iyi nshuro tuje hano tuzabona menshi kurushaho cyane cyane ko tuzanye n'abakandida benshi cyagiye nari ndi njyenyine ufite abakandida ndi kumwe nabo 32 urumva buri umwe wese agiye abona amajwi ntabwo twabura intsinzi hano Kicukiro wipate oye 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 butuje kubasaba amajwi kugira ngo mutwohereze tubabere intumwa zanyu mu nteko ishinga amategeko tubabere abadepite banyu tuzajye tugenda dukora amategeko mwadutumye naba amategeko mwagizemo uruhare niko tubyifuza twifuza yuko inteko ishinga amategeko izajya igira ubusabane n'abaturage bayiyumvemo babigiremo uruhare ari abana batoya bazi kwandika abazi gukoresha interineti cyangwa bafite telefone bashobora gukoresha SMS ubutumwa bugufi buri wese ashobora gutanga igitekerezo kikagera ku ntego kikagera ku badepite atari ugutegereza igihe perezida wa Repubulika azazira ngo mumubwire ibibazo mufite gahunda dufite nziza yo kwegera abaturage icya mbere tuzashyiraho uburyo nibura buri karere ko mu Rwanda gutunga na Kicukiro kajya nibura abadepite babiri bagomba kugakurikirana kandi bagomba kugasura nibura kabiri mu kwezi cyane cyane ku munsi w'umuganda bakaba baza baganira n'abaturage bakumva ibibazo by'abaturage ndetse bakareba ko ibyo bibazo byavamo n'amategeko areberera abaturage cyangwa abereye abaturage tukareba ko habaho n'ibiro n'umukozi uhoraho ku rwego rw'akarere ushobora kwakira ibibazo by'abaturage bishinzwe bigomba kujya mu nteko ishinga amategeko ndetse n'abo badepite bamanuka bakaba babibona byavuye mu mudugudu mu tugari kuri buri muntu wese icyifuzo cye cyagerwaho kikabonerwa igisubizo ikindi n'abazi gukoresha interineti nabo bizaborohera cyane tugashyiraho umurongo wa interineti ku buri muntu wese ari umwana cyangwa umubyeyi uzi kwandika ashobora kwandika igitekerezo cye tukagera kuri interineti y'inteko urubuga rw'inteko icyo gitekerezo tukaba cyazaganiraho n'abadepite tukaba cyavamo itegeko murumva ko ari uburyo bushyashya tugiye kuba twazana mu gihugu cyacu kandi ubwo buryo bushyashya buzafasha abaturage kwiyumva mu nteko kwiyumva mu badepite babo kwiyumva mu mategeko abakorerwa no kuyagiramo uruhare ni uburyo bushyashya twifuza ndetse buzadufasha no kugera ku iterambere rirambye dukura igihugu cyacu ku ishoko byaba bimeze ibyo byose ni Gwini irimo kubiproposa ariko ikazabikora ariko n'indi mitwe ya politiki izasanga mu nteko mu byinshi tubafitiye ntabwo twareka kuvuga ku kibazo cy'ubukungu cyane cyane ko hano Kicukiro n'ubundi iri mu mujyi wa Kigali abantu benshi batunzwe n'ubucuruzi abenshi yegoramo n'abakora n'akazi k'ubuhinzi ariko nabo tubafitiye ibisubizo ntabwo ngo mu bukungu
mubintu byinshi cyane tutwifuza kugezaho no kuzamura buri munyarwanda wese ashobora kuba yakora cyane nk'urubyiruko twarabivuze ubushize turabisubiramo urubyiruko rushobora kwibwira amakoperative rukakora imishinga yayo amaproje ibyo barabaye bavuzeho gakeya none yacu ni uko urubyiruko rugomba kuzajya rusora nyuma y'imyaka itatu niba rumaze gukora kubona amafaranga kandi n'abandi banyarwanda bose bumbiye amakoperative n'amahano murimo dufite gahunda nziza yo kubashyiraho banki y'amakoperative mu rwanda twakwita Cooperative Bank of Rwanda iyo banki turashaka itegeko riyishyiraho igizwe na leta ishyiramo imigabane ariko ifite abanyamuryango bari mu makoperative yose yo mu rwanda bakaba ari bo bafitemo imigabane ya mbere akaba ari banki yabo ariko na leta ikayishyiramo amafaranga kugira ngo ye kuzahomba ikabafasha gutera imbere mu mishinga itandukanye nk'aho mufite amakoperative yanyu nukuba muri icyo gihe tuba twifuza ko abantu bazamuka bava mu bukene bashobora kubona ukuntu bakora ikindi kandi twifuza yuko abacuruzi bacuruza ibintu biri ku mafaranga makeya nk'uko bavugaga kuva kuri miliyoni nibura ebyiri eshatu enye eshanu iyo misoro twumva yuko yagombye kuvaho umuntu akajya agasora bitewe n'ubushobozi bwiwe ariko afite n'ukuntu ameze atari ukuvuga ngo ushoresha akantu kose inkoko yinjiye mu isoko urayishoresheje igitoki kije mu isoko urayishoresheje ihene yaje mu isoko urayishoresheje ni ukuvuga ngo umuntu ntabwo ashobora gutera imbere buri kantu kose kinjiye ugasoresha turimo ko leta ntabwo yabura aho isoresha ariko niba ishaka guteza imbere abaturage utwo tuntu dutoya igomba kureka abaturage bakabaza akagira ikintu bakora bagatera imbere mbere yuko ibasoresha ni gahunda dufite yitwa progressive taxation umuntu agashora bitewe n'ubushobozi afite kandi n'uwo musoro ari umusoro umwe utavunanye ibyo bizakorwa ni ukuvugurura amategeko bigakunda ibyo byo bifasha abantu kuva mu bukene abahinzi n'aborozi nabo ndabona barahari muri iki cyiciro namwe tubafitiye ibisubizo byiza icya mbere ni ugushyiraho agoronome ku rwego rw'akagari umuagoronome ugomba kugira inama mu buhinzi n'ubworozi kugira ngo tumenye ibyo dukora neza aturi hafi atari ku murenge ariko ku kagari niturangiza tukifuza yuko dushyiraho ikigega twakwita Rwanda Agriculture Fund iyo fandi ikigega giteza imbere ubuhinzi n'ubworozi ku muntu wese ufite umushinga worohereje umushinga mutoya wo korora inkoko wo korora inkwavu umushinga wo gucuruza bitari byinshi cyane guhinga indabyo ibintu bito bito akabona yabona amafaranga avuye mu kigega cya leta ariko noneho n'uriya muntu mukuru ufite amafaranga afatika we akabona banki dufite banki tubifuza nayo izajyaho twakwita ngo Rwanda Agriculture Development Bank banki y'ubuhinzi n'ubworozi mu rwanda iyo banki noneho ikafasha ba bahinzi noneho bari ku rwego rwo hejuru kuba babona amafaranga ariko batishyura inyungu kuri ayo mafaranga kuko ni banki yo kubateza imbere gusa banki ikareba yuko batazayambura ikabyigaho neza ibyo ni twifuza yuko bikura abantu mu bukene abakora ubucuruzi bakabukora noneho n'abakora ubuhinzi bakabukora bafite igishoro akenshi iyo turangije kwiga leta iratubwira ngo mwihangire imirimo mwese murabizi ariko iyo tugiye kwihangira imirimo ntibaduhe igishoro turimo turaporoposa yuko tuzashyiraho amategeko adufasha kubona icyo gishoro dushobore kwihangira imirimo dufite n'aho dukura ayo mafaranga cyo cya mbere n'abandi bacuruza ku rwego rwo hejuru cyane bagomba gukura ibintu byoheza mu mahanga cyangwa kubikura mu mahanga babizane hano mu rwanda nabo tubafite ibisubizo tubagashaho banki twita export and import bank mu rwanda ifasha guteza imbere abashobora kohereza mu mahanga tubona amadovize cyangwa kugura ibyo mu mahanga babizane mu rwanda kuko iyo bagiye muri banki z'ubucuruzi baca inyungu nyinshi cyane ugasanga ibintu bigira hano biri ku giciro kiri hejuru cyane bihenze ikindi tumaze iminsi tuvuga n'ubundi turifuza guteza imbere inganda zikora ibintu mu rwanda ziriya bita made in rwanda tubiteze imbere tugabanya imisoro ishyirwa kuri ibyo bintu bikorerwa mu rwanda ariko cyane mu gihe izo nganda zitaraboneka tuzi yuko leta bakuyeho bashyiraho imisoro kuri caguwa kuri caguwa zisa nkaho zakize mu rwanda turifuza ko n'iyo misoro kuri caguwa nayo yagabanuka ikavaho ikaba mikeya ku buryo twatabura ibyo tuzambara kuko imyenda ikorerwa mu rwanda iraheze kandi na mikeya ntabwo iduhagije kandi iyo caguwa ntikiboneka urumva bizagira igihe imyenda dufite yose ikazaza tukazabura icyo twambara tukifuza ko umusoro uri kuri caguwa leta yakongera ikawugabanya
ndese igabanyiza n'ibikorerwa mu Rwanda n'abimusoreye gabanuke kugira ngo tushobore kuba twabona ikore mu Rwanda ariko n'ibigiye hanze babyifuza nabo babe babibona. Ibyo bizadufasha gutera imbere mu bukungu bwacu no mu mibereho myiza yacu. Green Party oye! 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 Ntabwo dushobora gutera imbere tudafite ubukungu, tudafite amafaranga, tudafite icyo gishoro, ntabwo byashoboka, tudafite ibiryo bihagije. Muri gahunda y'ibiryo dufite gahunda yo kwihaza mu biryo, twakwita food security, kwihaza mu biryo. Ibyo tuzateza imbere ubuhinzi n'ubworozi, tureba ngo umuntu ufite ubutaka bwiwe yifuza guhinga ikintu runaka ahabwa uburenganzira bwo guhinga icyo yifuza mu butaka bwiwe, kandi na Leta nayo nibifuza guhinga ikintu kimwe nayo icyo yashaka ahandi igihinga. Ariko wowe mu busanzwe yawe niba wifuza guhingamo ikijumba, ikirayi, igishyimbo, wowe kuba wabuzwa kugira ngo niba tubona tubona ibyo duhaza mu ngo zacu, aho kugira ngo uhinge ikihingwa kimwe uhinge ibirayi gusa ubigurishe kugira ngo uzagure ibijumba. Kimaranzara we! Urumva ko icyo ari ikibazo, ugahinga ibijumba warangiza ukabigurisha kugira ngo uzagure ibishyimbo, kandi ushobora guhinga ibishyimbo n'ibijumba n'imyumbati mu misambu yawe. Twifuza ko ibyo uburenganzira twakongera tukazabubona tukabiteza imbere. Dufite n'indi gahunda nziza ku burezi ku banyeshuri bari hano ndetse n'ababyeyi. Gahunda yacu y'uburezi ishingiye kugira ngo tuteze imbere ireme ry'uburezi, dufite inkingi eshatu dushingiraho. Inkingi ya mbere ishingiye kuri mwarimu. Twifuza ko imibereho ya mwarimu yaba myiza, mwarimu akabona agashahara gahagije, umushahara wa mwarimu ukazamuka kugira ngo nawe yigishe afite ukuntu abayeho neza, ndetse ba mwarimu bakabona n'amazu babamo ku ishuri, atari byo kuvuga ngo bajye kuzajya bakodesha, bakabona amazu babamo badafite amazu yabo kandi batayishyura, ninashoboka babaha n'ideni babaguriza kugira ngo bazabe amazu yabo. Ibyo bidufasha muri gahunda, tuzamura umushahara wabo tukabona nabo babo. Icya kabiri ni ku munyeshuri. Umunyeshuri tumva yuko kujya umunyeshuri yige neza ni uko nawe aba adashonje ku ishuri. Dore dufite n'uko saa yine umunyeshuri azagira igikoma cyo kunywa kirimo n'amata saa yine. Ndetse na saa saba mu masaha ya pose umunyeshuri yabona icyo kurya cya saa saba cyangwa saa sita, ifunguro ryiza iriho n'akaboga n'agakuru. Umwana uriye akantu saa yine na saa sita saa saba yasubiye mu ishuri ariga agafata, ntabwo bigenda kandi agatsinda. Natwe ku niko twize twararyaga saa yine tukanywa igikoma na saa sita tukarya, kandi twarize turaminuza. Turifuza ko n'abana bacu biga neza bakazaminuza bakazagirira igihugu akamaro nabo bakigirira akamaro. Ni gahunda nziza. Icya gatatu kiri ku burezi, ireme ry'uburezi cyitwa curriculum. Iyi ni gahunda bakoresha yo kwiga. Twifuza yuko imyigishe yo mu Rwanda igomba kuba ubundi isubiza ibibazo by'Abanyarwanda, ariko kandi ikaba inajyanye n'ibihugu duturanyemo ya East Africa ndetse na Commonwealth. Bivuga ngo umwana yize hano yazajya kwiga mu gihugu cy'i Bugande yo kumusubiza inyuma. Hari igihe umwana ava hano mu wa gatatu wa sekonderi yasubira i Bugande bakamusubiza mu wa mbere, bakavuga bati ntabwo ibyo yize ntabwo bijyanye n'i Bugande. Yajya muri Kenya bakamusubiza inyuma, yajya i Burayi ho bikaba ibindi. Urumva turifuza yuko ibintu twiga biba kuri sitandari, wavuga ku rugero rwemewe nibura mu bihugu duturanye nabyo cyangwa ku isi yose. Ni ibintu byoroshye cyane kubiba tubisubiremo. Ibyo niyo bizateza imbere ireme ry'uburezi. N'umwana wo hepfo mu Bugesera, wa hano Kicukiro, wa Cyangugu, wa Nyagatare, wese akumva ko nta mpamvu yo kuza i Kigali kwigira i Kigali, kuko amashuri yose afite gahunda imwe kandi yose ishobora guteza imbere igihugu. Ibyo niyo twumva ko byafasha guteza imbere ireme ry'uburezi. Tutibagiwe ikibazo cy'ururimi. Ururimi narwo tuzi yuko ba mwarimu bigisha abana bacu baje kwiga gufata ubumenyi mu rurimi rw'Igifaransa, ariko ubu bakagomba kutwigisha mu rurimi rw'Icyongereza kandi nabo bataruzi neza, siko bimeze? Noneho ugasanga umwarimu afite ubumenyi bwinshi ariko ntashobora kubutanga kuko arimo gukoresha ururimi atazi neza. Icyo dusaba twebwe ni uko politike y'indimi zose igomba kubahirizwa nk'uko itegeko nshinga ribiteganya,
igifaransa gikoreshwe icyongereza gikoreshwe mashuri ndetse no muri leta hose mu leta yose izindi zose zikoreshwe icyo cyifuzo cyacu icyo kinyarwanda nacyo twashyigikiye cyane twifuza yuko cyo nacyo gishyiramo imbaraga kuva kuri muri gardienne kugera kuri université ndetse habeho na icyo twita lisansi muri mu kinyarwanda ndetse hazabeho na doktora mu rurimi rw'ikinyarwanda ndetse n'umuco nyarwanda kugira ngo n'abana bacu bazakure ni byose babizi ntazagira umwana ukura avuga ngo ntabwo nzi kuvuga neza ikinyarwanda cyangwa se inyumva tubiteze imbere byose ubwo turumva ko igihugu gifite umuco w'indimi nyinshi baringirizimu cyangwa interingirizime umwana azabona ajya akore abona akazi muri congo azakora azajya i burundi akore ajya i buganda cyangwa ajya muri kenya akore niyo yajya n'i burayi nuko bakigonga mu koreya hose azabona akazi akore kuri pate weye ubwo niho tumva ko tuba tuzamuye ireme ry'uburezi bikaba byiza cyane mu rwanda ibyo ndimo kuvuga ntabwo ari ibintu byakoroha mutadushyigikiye mugatugirira icyizere cyane cyane ku itariki eshatu y'ukwa cyenda mukatugirira icyizere mukadutuma mu nteko ishinga amategeko ariko ntabwo ari njyewe njyenyine muzamutume nagira ngo mbereke n'abandi bakandida muzatuma nimutugirira icyizere ndasaba abakandida ko bakongera mu mbere babereke dufite komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida 32 ba Green Party hakaba harimo abagore 14 ndetse n'abagabo 18 abenshi bari hano barimo batashoboye kuza kubera impamvu zitandukanye nagira ngo babasuhuze Green Party oye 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 iterambere oye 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 demokarasi oye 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 umutekano urambye oye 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 murakoze cyane abo bakandida ababonye ndetse n'ihame ry'uburinganire twayubahirije mwumva ko abagore tubafitemo benshi cumi na bane bose kuri 18 nagira ngo uriya muntu bamwihorere afande mumureke nta kibazo bamwihorere aze yongere yicare kubera ko kavuga ku kibazo cy'umutekano kuko nacyo tudafite umutekano nta kintu twakora ikibazo cy'umutekano gifite muri gahunda nziza gahunda yacu ni uko abapolisi bacu n'abasirikare bacu nabo tubafite muri gahunda yo kugira ngo tuzabongereze agashahara kabo kazamuke ndetse nabo kandi bagire amazu meza yo kubamo babana n'imiryango yabo buri karere kose kazajya kagira inzu nziza
bafite amazi n'ibindi n'amashuri arimo n'ibindi bikenerwa byose abasirikare bacu na polisi bacu bashobora kuba n'imiryango yabo aho kugira ngo polisi aba ari mu Bugesera umuryango we uri hano I Kigali ashobora kubona famiye ye rimwe mu mezi atatu urumva atari ibintu byiza cyane byashobora kudufasha guteza imbere umutekano tuhita wa mutekano urambye icyo cyifuzo cyacu ni ukubongera ubushobozi n'imibereho myiza tureba umushahara wabo tureba n'imibereho uko bashobora kuba n'imiryango yabo ikindi kandi mu mutekano n'ubundi turifuza yuko twese nk'abaturage twagira ijambo mu mutekano tureba tugashaho inama nkuru y'igihugu ishinzwe umutekano tuba twakwita National Security Council cyangwa Conseil National de la Sécurité ari institution ihuza inzego za gisivili n'iza gisirikare cyangwa se n'izindi zishinzwe umutekano twese tukicara hamwe tukagana ku bibazo by'umutekano bitureba buri muntu wese umuturage umusivili akagira ijambo ndetse tukagana n'abasirikare tukareba uko twarinda umutekano w'igihugu cyacu ibyo byose tuzabigeraho nimutora Green Party mu kwezi kwa cyenda tariki eshatu gutora Green Party ntabwo ushobora kwicuza ni ukwiteganyiriza gutora Green Party nk'uko baberetse ni ukuzatora ahari inyoni ya Kagoma inyoni abanyarwanda bayita ikizu bayita amazina abiri abandi bakayita Kagoma iri ku kirango cyacu niza biri hejuru y'ikirango cyacu izaba igaragara cyane aho uzabona inyoni uzamenye ko ariyo Green Party mu cyongereza yitwa Eagle inyoni ishishoza cyane ireba kure ifite umuvuduko uruta izindi nyoni zose ishobora kuba iri hejuru mu giti ikareba hasi ikintu kiri mu mazi ikagifata ni inyoni rwose ishishoza y'imbaraga kandi niyo ishaje ntabwo ipfa gupfa gucecetse ikoze agisida iyo ishaje iragenda ikajya ku rutare ikiyuburura buriya bwo bukavaho ikabona gushasha ikongera igasimbuka yabaye ijene urayumva Eagle inyoni nziza cyane iyo niyo twahisemo nk'ikirango cyacu kuko tubona ko natwe ishobora kutubera urugero rwiza nimuyibona ugahita yitora niyo tubasaba ko muzatora kandi muhatora ntabwo muzicuza muzishima cyane Green Party oye! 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 Wagahunda nta yindi ni tariki eshatu z'ukwa cyenda ariko n'abafite abavandimwe mu mahanga muri diaspora haba i Bugande haba i Burundi haba n'ahandi hose bo bazatora itariki ebyiri z'ukwa cyenda ni ukuvuga ngo mu cyumweru gitaha ku cyumweru no gusamuti si iby'iki cyumweru se ari ubu ngo bazatora itariki ebyiri bo bababwira bakazatora aho ari ya nyoni yacu itariki ebyiri abari mu mahanga ariko tube mu Rwanda tuzatora itariki eshatu gahunda ni nta yindi tuzagaruka hano tuje kubashimira ndetse no gukora ubusabane mugire amahoro murakoze cyane